akuriza kuri uyu munsi umunsi wa kabiri nta byinshi bavuga ko byari byagerwaho kuko umusaruro w'amezi arindwi ntabwo wabonera mu minsi ibiri ngira ngo rero icyo dukora ni ugukomeza gukoresha abasore ariko kigaragara nuko batameze nabi cyane ariko urumva ko bari bamaze igihe bakora ku giti cyabo badakora nka ekipi cyangwa se badakora ibintu bifite igihe bigomba gutangira n'igihe bigomba kurangirira mbese ibintu biri dirije navuga ko rero aricyo kibazo cyonyine bahuye nacyo urabona harimo abongereye ibiro harimo abataragaruka neza mu rwego rwo gushaka endurance nayo munsi ubona iminsi yose tumaze dukora turi kuri elements za fitness kugira ngo turebe imbaraga z'umubiri wabo turebe resistance bafite ngira ngo rero kugeza kuri uyu munsi ntago navuga byinshi ko bameze ariko nanone turacyakomeza gukora turacyafite iminsi ngira ngo tuzagenda tureba abayobozi yabo umunsi ku wundi icyizere kirahari ni nayo mpamvu natwe tubabwira ko bagerageje kwirwana bagerageje gukora ibishoboka byose nubwo bose twari mu bihe bitoroshye ariko urabona ko hari abakomeje gukora seriyusement ariko hari n'abakoze ubona ko nta objectif ngira ngo rero ibyo byose birasaba ko tukomeza kubakoresha kugira ngo bagere aho bagenzi babo bageze gusa muri rusange baratanga icyizere kandi urabona ko ntabwo ari ugutangirira kuri zero ngira ngo hari ibyo bafite nibyo tugomba guheraho kugira ngo tugire ibyo tubongera basubire mu bihe byabo bahozemo nta mbogamizi zihari kuko uvugiye kuvuga ngo imbogamizi ubwo wahera no kubaturuka hanze y'igihugu kuko bafite amategeko mpuzamahanga agenga abakinnyi bakina hanze y'ibihugu byabo ngira ngo rero ntarirarenga ntabwo twavuga ko byacitse aka kanya kuko ntabakinnyi ba peri dufite icyo kimwe nabo hanze ariko bose bafite igihe bazazira muri kampu ya kibi nasiyonali ngira ngo rero nta kibazo na kimwe gihari abahari barimo barakora neza abaperi barimo barakora neza kandi n'abari hanze y'igihugu bari mu mashampiyona ngira ngo turabikurikirana bameze neza ngira ngo rero turahanahana amakuru kandi kugeza muri aka kanya byose bihagaze ko bigomba kuba bimeze